Ushobora kujya kwa pasiteri se? Okay, noneho ushobora kujya kwa pasiteri, noneho urumva uri kwa pasiteri nyine, urazamuka uno muhanda, noneho nugera hariya imbere uhita ubona umuntu nyine bamaze kumwa telefone nonaha. Mubaze iyi simukadi nyine, uwo muntu urabona uri gutaka uhita uyimumpera. Ni noneho ikadi reka ndebe ni muri kadi yo ndayisigarana. Noneho umuntu amaze kumwa none aha ngaha, noneho wagera nyine aho haba hari umuntu, ariko ubona inzu y'uruguru uhita uyitambikaho. Ruguru yayo hari igipangu, igipangu ni kigufi. Igipangu ejo bundi nasimbutse nikoreye televiziyo yose. Igipangu umuntu asimbuka yikoreye televiziyo ntabwo ari kinini. Noneho nuhagera nyine uhita ubona inzu iri hirya ifite ikintu uzajya igipangu cy'ubururu nyine, araba ari iyo ngiyo. Yakoze nabi, reka ngere.